umuritso kuzana sanduye ngabo ari hari yasomana n'abako abakobwa ahubwo se ni basoma gusa yego usko nanjye sigashaka kunsoma yaransabye abashaka ko ngo muha wowe ntago ubize nje ntago ndi kubyumva neza cyose bibaho ubundi umuntu azo kuyinjira gutyo mu kazi tabanje no kwakuhuye n'ibibazo bya mucanze cyagenze gute ibyuko rw'ibyamuye biri ngibyo tubireke ahubwo mfite ikibazo afande kadaheruka kubona izina ryawe byagenze bite afande wakubwiye ngo uze kubimbaza se yes afande nimba ari we wabikubwiye ko ntaza kumwirebera nta kibazo kuko turi buvugane ntabwo bikureba cyane cyane ko n'umwe n'umwese ya bizinesi itakigenda neza naho nibyo yibazaga yibazaga ese bizinesi yarahagaze cyangwa nanjye ndavuga ngo ntabwo bisobanukiwe rero afite ikibazo gikomeye oya ntagire ikibazo niyo byagenda nabi urabizi ko iyo byagendaga neza byose nyine namurebaga kandi nzi ko iyo namurebaga nawe yakurebaga sibyo se niko bimeze rero nta kibazo ibyo ni afere yo kurebwa n'abantu bakuze mpungenge ubwo yari afite umuntu yazimumara ariko ubwo muri bwibonanire nta n'impamvu ariko nkeka ko atari wari ufite impungenge aho gashobora kuba ari wari ufite impungenge nta mpungenge ntagira ibintu muba muri gukora ibintu biba birenze ubwenge bwacu wowe n'ibyawe na birumvikana burya iyo umubyeyi arwaye bigaragarira mu bana niho baremba cyane si byo se ntabwo umuhungu wanjye araza gusanga ku bitaro ntagire ikintu akubaza ahubwo se mwagize ngo ndanamuzi ntabwo muzi pe wenda hari igihe yatereza ugasanga akubwiyeho ntabwo noneho ibibazo byamucanze byagenze gute se iby'urugo rwe byamuyobeye ku buryo ubona ameze nk'umusazi ko numva bitoroshye wahora n'iki ko umwana wanjye yatangiye iperereza ngo agenda amenya buri kimwe cyose uko byagenze uko niyivuje mbese gusa naza kukubaza amakuru umwana wa uzambere imfura ntuzagire icyo umubwira ntabwo nifuza ko umwana wanjye asinze ntabwo nifuza ko urugo rwe atandukana n'umugore we ndabyumva rwose kandi rwose nimuhumure naramukaje nkamubona nkanamumenya ni ukuri nta kintu nzamutangariza pe rwose nimushyitse umutima mu gitereko cyane ko namenye n'imibanire yanyu hagati yanyu n'umukazana wanyu cyane ko nta n'icyiza bifuriza ariko mwana nubwo nta cyiza nifuza ariko nifuza ko urugo rwabo rwakomera ntibasenye rwose nibyo kandi nanjye niyo mpamvu nta kintu na kimwe nzigera mutangariza pe ahubwo hari undi muntu wazanye bizinesi yo gucuruza abana uwo muntu murakorana cyangwa undi muntu yes umva bitaragira kuri ubwira afande uwo muntu amuhagarika hakiri kare oya mubwire ko mubwiye ngo amuhagarika hakiri kare uwo ni umuntu uje kumvangira bishatse kuvuga ngo nta kintu ubiziho nta kintu ubiziho bino gito afande rero amwihoreye azi ko ari umubiziranyeho uramubwira cyangwa umwihamagarira mva nta mpamvu yo kwirirwa umwihamagarira njyewe ndamubwira namubwire ko njye nshaka kuzaza kureba isura y'uwo muntu uri kugenda yangiza akazi uri kumva ko njye ntabwo ndi kubyumva neza cyose bibaho ubundi umuntu aza yinjira gutyo mu kazi tabanje no kwakuhuye ariko twebwe nta ndumva natwe byatuyobeye kuko uwo muntu aza yaje yitwaza izina ryawe ibyo ntabwo bitangaje cyane kuko burya iyo ufite urwego uriho abakwitira ba benshi ikimwe ni uko nawe iyo ugenda hariya mu muhanda wose muri karitsiye ugenda wiyita fanta ibyo niko bimeze ariko iyo umuntu yatangiye kuzamura izina ryawe nka kuriya uri no mu byago niyo mpamvu nyine nanjye mubwira ngo ubwira fanta umuntu bamuhagarike kandi noneho nzi kureba uwo muntu uwo ari we noneho ingamba tumufatira kikare
Okay. Ibyo birumvikanye. Sashane hari ibintu bimwe biranshanga. Ubwo mukecuru ninde ni bande yavugaga ngo amukorere isoni ngo mbere yabamwanga. Nyine njye nari mpagaze arange na professor mu muryango. Tukumubwira ngo ameke isi. Ubwo nyine uwo mukecuru ahita azane ko kwitotomba ngo uransebeje ngo kwa banana ibiki n'ibiki. Ngire ibyo sinari mbizi. Ni ko kwitangira isoni nawe urabyumva mu bantu bakuze bihita binjira nzahamo. None se Shane, ubundi ko ari nk'aho yose ubundi wose urunga baketi ya nkanjye mu buhe buryo. Mbese mwese mba numva mwamwanze aba ari we hacaho ngo kirango kiriya giswende. Ryaba namenye umukwe ni ukuri. Ubwo mbese ni mama wari umugiriye. Ubu se ko mbona uri mu bantu batari bwarare muri uru rugo, batari bwanarubemo. Bice. Urumva ibintu wakoze? Ntabwo njye nabanza nkategereza kete tukaganira. Mama. Para. Uko byagenda kose uracyari muto. Ko. Byaba agahinda kuri wowe wumva ngo umwana agiye gusenga. Birumvikana pe. Nubwo yaba afite ibibazo akajana. Ndifuza ko urukuta rwakomera. Ariko uzi kugeri ubwo umwana aza akakubwira ngo barabona byamubereye bagiye guhambira ibye. Umwana wanjye yaraje arabintekereza byose numva nimvuna asigiye. Birumvikana pe. Kandi biranagaragara pe. Mu by'ukuri ntabwo mumeze neza. Wahora ni iki? Nagira ngo si uko ukiri muto wawe nugera ahandi nyosa ukumva umwana wawe ukimuriwe. Numva ari nk'inkota bagenda bagusogota. Gahoro gahoro. Birumvikana gusa nyine birabasaba kwihangana pe. Ahubwo mbonye impamvu. Mbonye impamvu bizinesi yanjye itagendaga neza. Ni umuginga unyitambitse. Kuri ibyo rero wihagarara ikintu ubwira afata umuntu amuhagarike. Nimba ashaka ko bizinesi yacu ikomeza kugenda nawe kunguka, uwo muntu nahagarara. Niko bimeze. Urikumva? Ufatiye nawe ifata igihe gute? Igihe niko bimeze. Gusa nawe wirinde cyane ubwo urumva ko nawe ushobora kuba uri mu byago. Oya nta byago, nta munyamafaranga ujya mu byago ushaka. Sawa sawa. Sawa. Ineza wangiriye urukundo wanjye dore uzakomeze ubukire n'abandi kuko ibyo ni byo bizaguha gusaza neza. Urakoze cyane. Gusa nyine mukecuru nabonye uriya mukazana wanyu atoroshye. Cacaka nicyo mbizi mwana wawe. Narumiwe. Gusa umwana wanjye ubona agenda ashaka kumenya amakuru nuko navuye iyo bikeye byose ntakugeraho akakuganiriza. Ntuzagire icyo umubwira. Nta kintu nzamubwira kandi ntabwo ushaka ko umwana wanjye nuko uvuye uhungabana. Ibyo birumvikana kandi umubyeyi wese ndakeka ari cyo kintu aba yifuza ku mwana we. Shani, mutegereze nacyo nyine ntari byo. Ariko reka nkubwire, wa mutegereze wagira. Kate yanaramuka ageze aha ngaha, akaramuka amenye ko washatse gusoma umugabo wiwe. Simubeshye muri bwawe kandi cyane. Mbese turi bwawe aramukunda? Ugomba munamutesha agaciro. Ibyo kumukunda no kutamukunda ibyo ngibyo nta ni ibyabo, si byo? Ariko icyo nubwiye kimutegereza ariko murashwana. Nese dupfa iki kandi atamukunda? Yahaha. Ariko Esther, ibaze ikintu kimwe. Ngaho umwana wanjye umukorera uriya rugendo. Umwana wawe aza n'umugore amusomere mu muryango w'urugo rwe. Kiriya kintu ninde mubyeyi wakihanganira? Ariko rero
ni mipango ya wakobwa bawe bari bicaranye n'umuntu w'umugabo munsi babonye umwana wanjye ahingutse babona ko bari bukurwe n'isoni bahera ko bamushumuriza umukobwa ruhice ngo nagenda muyora musoni nuko byagenze na abakobwa bawe n'incuro utanya ni abana banjye nibo babi none se uwo basomanaga hano umwana wanjye ariko yaramwe twasanze amuyoye nta yabisobanuriye byose rwose kuko atamwiyatse kandi umwana wanjye atamwiyatse sinari magazari ariko ntacyo bari bakoze yaramuyoye gutya hanyuma undi aramwiyaka mujye mwemera icyaha umwana yakoze icyaha umurengera naramwiboneye ubwanjye nari mpagaze turi kumwe hari bamwe bamusigaye bacuruza abakobwa oya dadi ninde si ibyo rukanda bikubwiye umanitse kuza amasano y'umugabo ari hari yasomana n'abakobwa abakobwa ahubwo se ntibasoma gusa uzi ko nanjye asigaye ashaka kunsoma yaransabye abashaka ariko ngo muha wowe ntabwo ubizi ibintu bibera hariya wowe ntabwo wabimenya none se ariko waza kugura hariya rwose nko gutwara ukajya iwanyu mu rugo impamvu ujya ugomba kugira ibyo kuvuga dadi hoya mbese ubu ngubwo ntabwo ni ukuri ibyo kuhamvanaho yaba ubyihoreye kuko urumva mfasha keti ya uhamwe ese ugende wazajya umufasha imirimo wenda hari igihe wenda bizarangira ariko w'injyana byuhankuna uriya mugabo arantera impungenge cyane kandi kuri wowe buri gihe ufite impungenge cyane kuri wowe uzahora ufasha keti ya kugeza ryari reka ngomba kugutahana uyu munsi ntabwo nagusiga rwose